Se Kadibi, uba wicaye muri izo ntebe, mu matelefone, uri mu biki? None se wagira ngo mbure kwirebera? Ndimo ndareba amafoto nyine nabafotoye yo kwiyereka mukuru wacu Jacqueline. Uba ugira ubwenge koko? Gute wowe wifata ugafotora umuntu ntuje kumusuhuza, ni umushitsi, wajya wubaha abantu koko? None se nyine nagira ngo njye kwereka mukuru wacu Jacqueline ko ibyo mvuga ari ukuri. Ni ukuri. Wabonye amezi se ku buryo muzane ngo mbafotore, udufotora gute? Nase reba amafoto nabafotoye, urabona atari sawa. Oh, Imana ishimwe ntabwo urabona se ni nko byose ni ibiki? Ntabwo ari byiza ariko. Ntabwo ari byiza, ahubwo se mbwira amasomo se bimeze bite ko mbona wicaye aho? Ibyo amasomo ahubwo ni za ya devoir baduhaye ku ishuri, ngende mbe ndi kuyikora. Ariko ibintu byabo byose ni ugusabiriza, wagiye ugira ubwenge. Ega ntabwo uyu munsi, ntabwo ejo numvaga neza neza mu ishuri, ariko waniza nyine nkawe abandi kwigaho. Niki aho kugira ngo ufate imbabura ujya kwifatisha uteke, mukuru wacu Jacqueline asange wahishije, none ngo nguhe ibiki ujye gukora? Ngaho ibaze ngo mfate imbabura, wowe muri phone wari kuba wanabikoze. None ariko sinzi ubugambo usigaye ufite muri no minsi, sinzi ubwo aribwo. Yewe gusa agendeye. Ariko ujye umenya ubwenge, niyo umuntu ufite umushitsi ujye umwubaha umushitsi. Umushitsi se wo umushitsi wawe n'uwanjye, njye ngomba kubaha umushitsi wanjye gusa. Sawa rero usigaye ubyivugana. Nkaza shyira agaragaza amafoto yose ndayishyira ku rubuga, abantu bose bakubona. Ikiroso cyakoze ariko mbona utema umva. Sigaye nireba nkiyemerwa kabisa, kigera kibyimba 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 gake gake. Genda twika. Ba wimanukiye. Umeze bite se mwana? Cyane ariko nikaritse urashaka kudukuzaho twese. Mba ngiye amakuru ya Samu mwana. Samu uzi ko amaze icyumweru buriya amubonamo nk'iminota 2 gusa. Amereye nabi muri ngo gute? Noneho ejo yaje hano akomanga umva mani ngo kingora nkubwire. Ese uragenzwa n'iki? Kandi Samu azasara. Umva njye nabwo ati se uriya mukobwa ntabwo yakuroze. Ati wapi noneho arambwiye ati mani ngo ndaje ngo ntize. Ngo ndutize iki se? Mani ngo ntizange imyenda ngo mugiye kumusura ibiki. Ukuntu yaramereye na imyenda se yagiye kwambarira abageni. Ngo yaragiye gusura wa mu baby we. Reka reka. Uko yamuterese yambaye se byari byapfuye. Kandi buriya rero nakurashya cyambaye kiba kiberewe, ahubwo kirigaya. Kizambara imyenda itari iya kigenda ikijena kigera imbere. Afite ibintu akabimanika akabigira ibintu birebire ugasanga. Ese ngo yazaguta imyenda n'iyo taye yawe nk'iyagashishi koko. Ubundi yabona agatangira ni kwa kundi yambara imyenda akagenda ashebereye yikunje. Umukobwa akakibona n'idage. Kandi yaba nambaye neza. Yambaye neza. Urakura warishya. Uzi aho gusanga izo filimi zawe. Ya keci yawe y'ubwenge. Warayimuhaye. California nkishe. Ndamuyibona ute bwana? Sha umva. Mane we ntinza ndashaka kwinywera icyararo. Cyangwa sigaye ukora amandaza byose ukajya mu Nyarukiye hariya. Ntari bunzanire kamwe. Ndaje mane ndakuzanira nawe nawe. Nzanire kamwe. Nzabagira nti urabona se nenda ukuntu mwazigize. Urabona se nitwe twazumishije buri munsi nsuka amazi, urabona se mu gitondo ntasukamo amazi, ahubwo Everine niwe udaheruka gusukamo amazi. Ariko se ibintu worushinje Everine ko ibyo bintu najya mbyemera ko none se ubwo ari hehe ko kuva mu gitondo ntaramuho? Njye rwose mba numva ibintu bumbwira nkumva simbyumva, wagira ngo hari icyo mupfana nawe bigeze. None se nk'umubwira ikibazo cye cyose ukabyanga, reba nk'ubu ngubu ubu se ari hehe? Nanjye urankaraje mbatuza kumujyana mu masengesho ya hehe hahandi njya numva ngo bararamo iminsi 3 ubanza aribo bamushobora. Simba nkubwira ati wasanga yanasubira kuri ya muhungu we nyine nakunda. Njye rero abo bahungu bumbwira njye nta nubwo mba mbyumva, nta nubwo mba mbyemera, ubwo ibyo bintu koko bishoboka bite? None se mu gitondo ejo hano yahazanye umugabo hano muri uru rugo, ejo yazanye umugabo hano mu rugo nyine. Ako ibyo bintu uri kuvuga ni ukuri hano muri uru rugo? None se nabyo Everine nzi cyangwa undi? None se ngiye mfite n'amafoto yawe naramufotoye hanze nyakwereka. Nyereka. Ushaka kuvuga ko ndimo ndakubeshya cyangwa aya mafoto zose amafoto namufotoye. Hano wanjye we, ubu uyu ni we. Cyangwa ni bya bindi njya numva bahimba. Ubu ndabizi ko wabipinze, reka nyigire mu. Ariko noneho naze ndamuhamba be ya nyina nako ni mama. Ubu ndamugira nuriya mwana koko. Ariko reka nzi ndamushakira icyo mukorera. Rero umuntu uzadufasha areba ko iki gikapu iriya boro tuzayigenza gute mwana? Ko nabonye imyenda isigaye yandaga ubundi wayanda. Iriya boro nari nanayanitse kugira ngo. Dore nabonye aha hantu hagiye kuzakoresha uretse ko ari ibintu byanda. Iyi boro mani umuntu yayikoresha ibintu hariya nabonye byandagaye. Yayikoresha n'iyi mashini nabonye bagira ngo yarapfuye umuntu akajya ashyiramo imyenda. Cyane ko bimeze kabisa. Ariko se mani Paul ndazakubwira ngo wa mukobwa bigeze sinkimubona uzi ko amaze iminsi atamara iminota 20 mu rugo mwana. Samweri we byaramucanze uriya mutipe mani nabonye ari ife yidage. Yaramukatiye se? Oya ntabwo yamukatiye ariko nawe ntabwo aba amwereka akamwitaye. Mbese kubona ifoto ye muri telefone ndumirwa ubuze umukobwa yasariye. Kibakwiye. Umva erega nuko nubwo yabonye nambaye ariko ntabwo ajya amuvugisha, akajya avuga ati reka muhamagare mubaze amakuru. Ese ababona se ngo we bategereje ngo bazahurire ahantu. Wa mukobwa sinzi niba bizacamo kabisa. Wari uri gufura se? Narindi gufura twadushoka twa. Oya nagiye ku muhanda njye nshaka kugura mega nkigira kuri YouTube nkareba utuvideo dushyashya mani. Naratse mani ya telefone buri inkorera imiti. Mba turi kumwe mu kanya kandi buriya ntabwo ndi butinde. Naho ubundi uriya mwana we byaramucanye. Gira kuri icyo kiboro mwana ndagufata. Nawe Jackie, bravo. Muraho. Amakuru. Ni meza. Iminsi myinshi. Aha, iminsi myinshi cyane. Aha nahese. Umva ngiye gucuruza. Reka da usigaye ucuruza iki hari? Yego ko umuntu nyine bari gushakisha muri ibyo byose. Ibaze ngo uheruka cya gihe ukora hahandi mu mujyi. Umuntu nyine bari gushakisha nyine. Aha we ntujya wiburira. Reka ntabwo nakubura ngomba gusa udashakishije se muri iki gihe urabona byagendetse. Umva ntabwo biba byoroshye. Uzi ko nzaza ahandi ukanshyira muri business. Umva ni ukuza rwose ukajya mu bandi tugashakisha. Erega muri iki gihe udashakishije ntabwo wabaho. Si uko. Andi makuru yawe se wowe? Narinda akazuba kankubise. Nanjye nari ngiye haruguru ku murenge. Hari inama dufiteyo. Ngiye mu nama. Ahubwo no kuzagira ukanansura. Ngomba kuzagusura. Ndabona amasaha agiye reka ngende nsanga nakerewe. Sawa ubwo tuzasubira. Paul nawe nyoni. Sawa none se. Ute nyoni. Biracamo komera ko. Ute po. Ute cyane. None se muvuye he? Ubu muvuye kurya amandazi. Oya. Turi gukomeza gutyo twebwe nta gahunda murabungera kabisa. Cyane bisanzwe. Umuntu yashatse azabandikira kuzari. Udafite akazi sakora iki? Cyane ni rero uyu nguyu ni sheri. Nababwiraga nuyu se ufite impamvu yo gusara uyu mukobwa ntawe utamusarira pe ufite impamvu ngaba rero abavandimwe tubana mu rugo ababungereye wagira ngo ni iki kabisa arimo neza nimba azabafata gute ese menya gushyuha kwawe aho wabikuye umukobwa ni mwiza kabisa arimo neza utamusarira ntabaho ntabaho none muri kubona ntarisondetse nishimiye kubana. Hano hari n'ivumbi ariko se nyoni ko ndi uri kureba gutyo nyoni si wowe wari watangiye gufeka ngo nase harya ngo nayibute ngo amaradiyo nayameneye ubusa dore nguyu ngaho. Data ibyangombwa muvasoni ari nayirangamuntu yanjye utayirangamuntu. Saba rero tugere ntacyo batwaye niba n'abavandimwe bawe. Rero ngaho genda. Turi kwihuta. Muri kwihuta. Komeza reka tugende. Ese mwadusuye se ahubwo? Mwadusuye ko n'ubundi natwe atari kure. Ibyo tuzabishakira igihe cyacu. Nzabasura. Murakoze cyane. Shasheri ngaho genda rero. Ngaho genda. Agenda se. Si twe tubicira. None se inyoni ariko inyoni ko nzi ko uri wowe wavuze ngo narara ngo nasajwe n'ubusa. Tuva aha ngaha. Umva. Reka njye kubagurira akantu mani ngiye mbafite n'ikofi. Bite se mfite? Nyamaguru Neza. Ninjye kukureba mu rugo iwanjye. Reka da. Izo amahirwe rero duhuriye mu nzira. Inkuru? Iki? Ako nabo bantu dushya. Ego ntabwo twabura udushyi. Ko mba nayakurikira amakuru ya karitsiye. Iki? Amakuru ya karitsiye. Nawe akagira inkuru rero. Nizere ko umukobwa wo kwa Jacqueline. Karabimye. Reka da. Impaye amakuru neza. Inkuru akiragurwa. Ntari bibantu ubwo se hari inkuru wanyuma wowe. Ubwo twite. Iki? Akubeshya. Koko Eveline urabizi ko atwite? Ego mana yawe. None se ahubwo nkuru. Muriho muravuga ibiki? Uri kuvuga ngo ese wowe ujute. Uri kuvuga ngo iki? Wowe ujute. Eveline uvuga mu kanwa kawe gute? Ese wabizi ko mukuru wawe atwite? Mwiki? Rega bavuga ibiri byo. Wajya uvuga ibyo uzi wa mukobwa wawe. Bavuga ibiri byo. Wajya uvuga ibyo uzi n'ibyo utazi. Umva. Eveline ahubwo nabyutse akaguru yaba yirirwa atambikije mu muhanda ninde uciyeho Eveline ninde ntabyo uzi nawe nizere kubizi ariko uva nkubwire ndakwiyamye Eveline uramuvuga nkande Eveline bari kumuvuga ibyamubaye sinyumva se ari wowe uri kumwora ugenda umwamamaza wowe ubu ngubu urareba ugasanga ari njye muri uyu mudugudu uva nkubwira mukobwa ndakwiyamye ku izina rya mukuru wanjye bwa mbere bwa nyuma uzongera kuvuga izina rya mukuru wanjye subiramo ahubwo ujye umugira inama yo kwirirwa atwara abahungu we bakarisiga ese mwaba munisha ubundi uri inshuti iye ahubwo nawe ndumva natagushyira amakenga noneho nanjye ugiye kumbwira ko ntwite nawe mbanza natagushyira amakenga gute wowe mubyeyi ibintu warangiza ugashaka we ndumva ushaka kuzanteranya n'inshuti inshuti yawe iyo ugendanye baravuga ati iyo ugendanye n'inshuti ikora ibibi nawe urabikora Yebye simbishoboye. Noneho uragiye. Ndagiye ubwo se urumva umuntu utangiye kuzajya uvuga nanjye ejo bundi uzaba uri kumva. Uragiye. Nanjye ejo bundi uzaba uri kumva. Ejo bundi uzumva. Iturize, iturize. Amaze nirebera ubundi se wowe ko byose uba wabibonye ni yayindi si umeze ute ni sawa ahubwo wowe umeze ute Njyewe rwose meze neza nta kibazo mfite sindwaye mbwira rero inkuru ndimo ndumva ni ukuri inkuru icyo ndi kumva bavuga muri karitsiye njyewe aho wasanga ari njyewe nyine aya bameze gute ngo uwo mudigi wawe urimo umwana ngiki ngendanye ngirimo umwana none ngize ukuri bazi wowe uko mbona twaravukanye urabona indangi uko imeze urabona se atari kubyibuha ahubwo koko se none se iyi matera yayitera inda kadibi turabireba neza iriya matera yaba ariyo yanteye inda ntange nta muntu nari naryamana nawe ni ukuri ni akazi kawe nyine ubwo wasanga ibyo abantu barimo baravuga barimo baragusura inda rero mbuzi ko atari ibyo ugomba kwirinda umva nkubwire ayo magambo uri kumbwira utanantera n'umwaku nkaza no kuyisitara uyu munsi Amakuru ushyize y'iminsi Meza Jackie. Sha wari waratwanze pe. Aha. Ibintu biba bikomeye reka muri ino minsi n'ubu ubibona. Uragenda ugahera pe nunavuga uti Kanjye kureba n'abavandimwe. Wa muntu wese ibintu by'iki gihe biba bikomeye. Ku buryo ugenda ukanga n'abavandimwe neza baba we. Nanjye niyo mpamvu nari mvuze reka njye kureba umushuti wanjye uko ameze. Yewe ko wari warabuze neza neza. Aha, nakundi nyine nanjye amakuru yawe si y'iminsi. Sha amakuru kise sha ntayahe y'iki gihe kubona izuba ryatse noneho ka kagabo. Wa mugabo asize dukundana. Imbwa mbi musego. Ubuse nawe akanya aragiye ahubwo ntazanagaruke. Umva nimba hari umuntu udashinga utagira hepfo utagira ruguru. Ewe sinjye burose nagiye nta cyagendaga mana yanjye uzashaka kwicara kwe umuntu w'umugabo ushaka gutungwa n'umugore ntakagegera. Ubu yaragiye nawe yaragiye. Ubwo se uzongera ukundane ma? Biriya bintu ndabona ari ukubivamo. Biriya bintu by'inkundo z'iki gihe nta kigenda. Uzi ko abagabo b'iki gihe babaye neza ba nta kigenda atungwa n'umugore. Inkundo ko zakunaniye buriya uzongera ukundane. Nuko bivamo rwose ni uguharira bariya abana n'ubundi ndanikoresha. Barumuna bawe se amakuru yabo? Sha baraho ndabona ku mashuri biragenda rwose bariga neza. Ni inkumi ziri aho ahubwo ndaje nkingire. Ko numvise se ngo Ameline aratwite. Kuki? Aratwite. Reka. Izo nkuru zivanye he? Gusa nanjye kukubaza ntago nanjye mbihagaze ariko nanjye kukubaza kuko niba ari byo. Iyo nkuru ntago nayemera. Amagambo y'inaha koko ntuyazi. Nanjye siko nariko yega amakaritsiye yose ngaravuga. Ariko iyi ngiyi yo ni rurangiza. Sha, nari nje kukwibariza pe ngo numve niba ari byo niko nayo numvise ngaratwite. Sha, ayo ni amagambo y'inaha ariko wazakoresha bwa buryo numvishe ubwo kumupima. Uzagura agatest umupima urebe kuko urebe niba ari byo. Cyangwa bibabaje ko aha nawamenye reka nshakisha uburyo nzamupima ariko ndaza no kumuganiriza ndanamugenzura ndebe. Ariko bibaye ari byo kanyagwa uko namuhamba reba neza neza mukumva ngo namushyingura. Ikintu ntakwihanganira ni icyo ngicyo. Icyo cyo ibyo bisubizo bivanye. Uze kugerageza nk'umuntu mukuru urebe nanjye nanje kugusura nje niko kubaza reka ngende ubwari tuzasubira. Sha urakoze reka nkurenze urugo. Ese Jacqueline Verine yagiye. Sha Verine se harya muheruka ryari? Ndaje nari nagiye hariya ku muhanda ndaje sinzi aho nagiye nsanga adahari. Ese Jackie ibyo bari kuvuga kuri Everine ni ukuri? Umva nanjye numiwe natangaye nababaye gusa byanyubeye. Dore usanze Claudine aribwo akiva hano ambwiye iyo nkuru gusa njyewe nabihakanye ntabwo nahita mbyemeza ko ari byo. None se nidusanga ari ukuri? Mana yanjye ariko rero nta kundi twabigenza reka dutegereze aze tumubaze niba ngombwa tujye no tunashake kaka ntuza ko muri farumasi bapimisha tumupime turebe ariko namuhambana nayo. Nanze urumva wafata umuntu mukuru muri yo kamuhambana n'inda. None urambwira ko koko nakora iki? Mbwira nawe ikintu twakora. Ahubwo ikintu twakora no kumufata tukamushyira umugabo amuteye inda. Ariko ibyo bintu kuki mukunda kubyibeshya? Umugabo yimuteye size afite ubushobozi nyabaki bwo gutunga umugore. Uza ari umuntu umeze ute? No gufata umuntu ujugujugu ngo nuko bamuteye inda mukamwirukankana mukamujyana ahantu utamenya n'ibyo ari byo. Ubundi uwo mugabo nta bushobozi afite bwo gutunga umugore. None se kubera iki? None se abantu bose nakweretse reba nk'uriya muntu nakweretse kuri telefone. Uzuriya muntu atatu aho atatunga umugore n'inkingi. None se afite ubushobozi ki bwo gutunga umugore? Ahubwo nta nubwo umuntu yakwizera wa mugani n'amagambo yo muri quartier. Reka tubanze dutegereze turebe. Tugushaje cyane. Kadutegereze turebe tumenye ukuri. Dufate umwanzuro ntabwo tworohewe. Njya kugutekera iki se? Reka njye kureba icyo kunywa. Ese wagira ngo wa muntu yari ikintu ntashobora ntaramenya iby'uriya mwana? Biri bite? Ni byiza. Meze neza. Meze neza. Ndabona uri kuboha. Nabonaga ku meza hasa nabi nandi kuboha agatambaro kawe. Ibyo dutakira niko abakobwa bakora kera baratakaga. Jacqueline none se umeze ute? Meze nabi. Meze nabi. Amakuru numvise ndashaka kugira ngo babisobanure. Amakuru ndi kumva ari guhihwiswa hano muri quartier. Nibyo koko? Bikize? Ino quartier yose amakuru yabaye kimomo ngo uratwite. Koko uratwite? Njyewe ntwita. Njyewe? Wowe. None dusigaye dufite maternal zitere. Njyewe? Umva yaba uruhinja yaba umwana yaba umugore mbese Eveline inja. Ntabwo njyewe ntwite pe. Wambaye Jacques ntabwo nagushura inshuti yanjye. Uyu ni umuvandimwe wanjye. Ntabwo nagushura ntabwo ntwite pe. Ubwo usiga ibintu nta nubwo nshaka kubyumva amatwi yanjye gutwita. Umva rero nkubwire wa mukobwa we. Birabe ibyo ntibiba amaraso. Kuko biramutse bibaye ukuri koko iyo ndu yifite. Urwigendeho. Nuzi nagura umuvandimwe wanjye ko utangiye kunyitakana gutyo. Ariko gusa sintwite. Twita. Reka reka. Aho hafi.